abantu benshi amamiliyoni y'abantu afite amatsiko kandi yifuza kugera mu gihugu kimwe uyu munsi abantu benshi bafite indoto zo kugera mu gihugu kimwe uyu munsi wa none tuvugana abantu benshi barasenga binginga imana ngo bibahe uburyo n'ubushobozi bashobore gusura igihugu kimwe yewe dore ko abantu benshi iyo bicaye bagatekereza ko umuntu wese ugiye mu icyo gihugu aba ari umuntu udasanzwe bibatera gukumbura ndetse no kubishaka icyo gihugu umuntu wese ukigiyemo aba afite ibigwi runaka si twabura kuvuga ko uwakigezemo wese ndetse agira ibyirato mu bandi iyo yicaye yivuga iby'icyo gihugu iyo ari mu bantu abaganira iby'icyo gihugu ndetse abantu benshi bamutega amatwi cyane kuko baba bumva hari ikintu yabarushije icyo gihugu kandi iyo umuntu wese yakigiyemo afatwa muri sosiyete nk'umuntu udasanzwe abanyamadini ndetse n'abandi bantu benshi bakomeye bakunda kwaka abantu inkunga abantu bakayibaha neza bishimye ndetse kandi abantu bakabikora ku karubanda ngo batere inkunga umuntu ajye muri icyo gihugu mvuze abanyamadini byatuma ukeka icyo gihugu ari ikihe nk'uko bisanzwe mu isi yose ibihugu by'ibihangange cyangwa ibihugu bifite amateka runaka bikunda gusurwa iyo abantu bategura gusura ibyo bihugu umuntu uwo ari we wese yishakaho tike agashaka uburyo n'ubushobozi bw'ibizamutunga n'ibizamubeshaho urugendo rwose yakora akazagenda akagaruka kenshi kandi ni gake cyane ubona umuntu yategura urugendo rwo kujya ahantu atagiye kurangura mu bucuruzi cyangwa ajye kwiga cyangwa ajya mu bundi bushakashatsi ariko kandi uyu munsi hari igihugu kimwe ku isi abantu benshi bafite inyota yo kujyamo abantu bose bararyama ntibasinzire iyo bagitekereje bakumva bifuza kukijyamo icyo gihugu rero abantu benshi baterana abandi inkunga ndetse n'iyo umuntu avuyeyo abantu bose baba bifuza ngo bumve ababwire iby'icyo gihugu iki gihugu giteye abantu amatsiko iki gihugu giteye abantu bose gutekereza iki gihugu giteye abantu bose kugishaka iki gihugu ni ikihe uyu mwanya nakuzaniye icyegeranyo kugira ngo turebere hamwe icyo twavuga kuri icyo gihugu icyo gihugu nta kindi ese utekereje ikihe wibajije ikihe wowe y'igihugu iki gihugu tuvuga ni igihugu cyiza ni igihugu cyitwa israel kubera rero amateka menshi duhuje n'igihugu cya israel tw'abanyarwanda abantu benshi bajya bakunda gutekereza ko igihugu cya israel kiba hafi aha ndetse n'iyo abantu bakivuga bamwe bagerageza kugisobanura bakagitekereza ko kiri bugufi kubera ibintu byinshi biduhuza nacyo abantu benshi bakunda gutekereza ko iki gihugu cya Isiraheli ndetse kiri hafi mu mugabane wacu wa w'afurika ariko uyu munsi ndagira ngo ntubwire ahantu giherereye niba wajya gutekereza no kujyayo ukabitekereza nk'urugendo rworoshye nanone umenye ko ukwiye kongera imbaraga uyu mwanya igihugu cya israel igihugu cya israel ni igihugu giherereye ku mugabane wa siya ni ukuvuga mu burasirazuba bw'isi urumva rero ko ari igihugu kitari hafi igihugu cyagize amateka atandukanye no mu bihe bitandukanye byatumye kigira amazina atari amwe bitewe n'ihindagurika ry'abagituyemo bivuze ngo iki biravuze ngo iki ni kimwe mu bihugu ku isi byagiye bituramo abantu bagiye batandukanye benshi ubwo uko abantu bose bagenaga bagituramo byagiye bitera amateka atandukanye ndetse yewe bikanazana n'amazina menshi atandukanye nk'uko tuza kubibona hepfo isirayeri isirayeri ni kimwe mu bihugu byagiye bihindagurwa imbago kenshi bitewe n'intambara zagiye zikibonekamo kubera amahanga menshi yaharwaniraga yifuza ku kigiri cyabo bivuze ko amahanga menshi yabaga ashaka ko isirayeri yitwa igihugu cyabo dore amwe mu mazina dushobora kubona ikigihugu cya israel kiswe izina rya mbere igihugu cya israel kiswe wowe utekereje irihe ese wajya gomba ari irihe wabitekereza gute wumva ngo iri izina rya mbere izina rya mbere igihugu cya israel kiswe ni fenecien fenecien amateka ya kera cyane agaragaza ko ariryo izina rya mbere rigendanye n'akarere igihugu cyarimo ariko nanone abanyefenesiya abanyefenesiyabari nk'abasangabutaka baho ubundi bakitaga igihugu cya Yorodani ubundi akarere ka Palestine izina rya kabiri kanani ntituvuge kanani urumva iki ese kanani uyitekerezaho iki ari kumva inkomoka y'izina kanani izina kanani niryo zina rya nyaryo kubera inkomoko yaryo bikomoka kuri umwe mu bahungu b'umukurambere nowa yabyaye umuhungu we wa kabiri hamu hamu nawe wabyaye umwana yiswe virusi kanani uyu niwe wahawe icyo gihugu kubera ari umuryango munini igihugu bakitira sekuru wabo kanani kanani rero iyo tubabwira kanani usoma kanani wagiye ukunda kumva igera mu matwi yawe inshuro nyinshi ikavugwa cyane kanani ifite ubuso bungana na kilometero kare ibihumbi makumyabiri na bitandatu magana atatu mirongo icyenda mbere y'uko ihabwa abisiraheli yari ituwe n'amoko menshi agera ku moko atandatu iyo usoma igitabo cyo kuva ibice bitatu mirongo umunani ubibonamo bagiye bagiyeyo aribwo bwoko bwa karindwi bagombaga kurwanya abo bandi kugeza igihugu kibaye icyabo wa mbere wari uwo kwirukana abandi bagituye ubugira kabiri bagombaga kugihindura ntituvuge ibi reka tugahabwe ku ijambo ryitwa guhindura igihugu iyo imana yabivugaga iri jambo rirabizi uryumva kenshi uri gusoma biriya bitabo bitanu bya mponse ugasomamo ijambo ryitwa ngo iki gihugu muzagihindure uribaza wibaza iki iyo bavuze kugihindura none iwacu iyo dutekereje aho iterambere tugeze dutekereza imiturirwa miremire tugatekereza no kuba twatunganya imishanga neza tukaba dutekereza n'uburyo twakubaka ibintu abantu bose bajya bareba bakitegereza bakabona ko twahinduye ariko nyamara si ibyo tuvuga uyu mwanya turavuga ikintu kimwe guhindura bivuze kwirukanamo ibigirwamana kikimikwamo imana imwe ariwe witeka imana yisrael icyo ntike imana yashakaga ubyumve neza iyo imana ivuze ngo igihugu bazagihindure imana ibivuze ngo baziruka n'imibigirwamana uyu munsi wa none imana nawe hari iburyo igenda igusaba ngo ibintu bihindure biravuze ngo kuri ikigirwamana cyose imbere yawe wimike imana mu mutima ntike imana ishaka ngo urwe urwamba turwane rwa buri munsi izina rya gatatu naryo ni izina abantu benshi bumva kandi n'izina abantu bavuga ese waba ugize amatsiko yaryo ryitwa palestine palestine izina bari barafashe hashingiwe ku bwoko bw'abafelisitiya bari bamaze kugira imbaraga kubera intwari zabagayo barimo uwitwaga izina goriyati navuga goriyati ugahita wibaza byinshi vuze goriyati ubwo imbere yawe n'uyu mwanya ukurikiye uhise utekereza umuntu muremure ufite igihagararo utekereje umuntu kandi munini ubyibushye utekereje umunyabigango yewe ntatinya kuvana umunyembaraga na cyane ko kugeza uyu munsi goriyati yasize mu mitwe y'abantu benshi kubereka ko umuntu wese ugaragara nk'igihangange w'umunyembaraga baravuga ngo urebe umuntu ni goriyati ndetse kandi niyo abantu bashaka kumva ko hari umuntu ufite ubundi bushobozi n'ubundi budahangarwa yewe ndetse washobora no kurwana intambara cyane barakubwira ngo uriya muntu ni goriyati goriyati iyo tumuvuze uhita utekereza undi muntu ugamutekereza nk'umuntu mutoya ugatekereza akana gatoya karimo gahagaze imbere ye karimo kazunguza amabuye ariko kandi kakamwica ibi bivuze iki guri yati ubuhangange bwose yari afite ntiyarashyigikiwe n'imana ariko dawidi uyu yarashyigikiwe n'imana waba muto ariko ugashyigikirwa n'imana byakugeza kure waba muto ariko ugashyigikirwa n'imana watsinda ibintu biguhagarara imbere bitagira ingano yewe uburebure n'ubunini bwabyo imbaraga icyubahiro abantu bajya bagira ntabwo bijya bikomera iyo badafite gushyigikirwa n'imana shuti yanjye wowe ukurikiye ibyiringiro bizimativi wowe uyu mwanya umurikiye reka nkubwire igikomeye ntabwo ari uko wowe uyu mwanya waba ufite ibiro upima none sinuko waba warize amashuri angana nayo wize igikomeye ni kimwe gusa ni uko ikigikirwa n'imana nushyigikirwa n'imana ntabwo uzabora kugera kure iki rero kirimo goriyati ndeka nkubwire cyaneshejwe n'umwana muto uko niko bijya bigenda imbere y'ikibazo wowe ugaragara uri akantu gato cyane ikibazo kikakwereka ko utagiheza mu burebure no mu mpande ariko humura shaka ko ukikirwa n'imana uzakinisha reka nkubwire rero bari bafite intwari zabo harimo giriyati n'abamukomokaho ndetse bagize amateka ku miterere yabo nkuko tumaze kubivuga no mu buryo barwanaga bari bazi gutunganya iby'ubutegetsi bwabo bazi gutunganya imijyi ndetse n'intara biravuze ngo aba bantu bashakaga icyubahiro cy'iwabo ndetse bakagiharanira izina rya kane izina rya kane ni izina ryitwa igihugu cy'amasezerano navuga iri zina ngo igihugu cy'amasezerano umuntu wese w'umurokore wasenze imana akagira amasezerano akahita avuga ngo wowe ngiri zina abantu benshi bajya batekereza igihugu cy'amasezerano ku iki ryakomotse he iri zina ryahawe igihugu kubera isezerano witeka imana yagiranye na burahamu twizagire urubyaro rwe twibukiranye aburahamu arimo atamba ibitambo arasinzira inkongoro ziraza zijya ku gitambo uwiteka imana ivugana nawe iramubwira ngo kubwire ikosoko iki kijye gutuma abana bawe urubyaro rwa ruzabukomokaho bahinduka abaretwa ndetse bazamara imyaka magana ane bari mu gihugu cy'ubunyage ariko njye witeka kuko nagukunze nzabagarukaho mbaha igihugu byatumye iri zina ryitwa igihugu cy'amasezerano rimara imyaka myinshi yewe ntitwatinya kuvuga iki aburamu kuva bibwiwe abamukomotseho barabonetse baragenda bamara imyaka iri isaga magana ane ariko kandi imana irabarinda iragarura muri cya gihugu ikibahaye rero nta rindi zina cyafashe cyitwa igihugu cy'amasezerano iri zina ryahawe igihugu kubera isezerano witeka imana agiranye na burahamu kwizage urubyaro rwe iki gihugu cyitwa igihugu cy'amasezerano reka mvuga iki nkwibutse wowe uneze amatwi nta myaka myinshi wamara imana ngo ivuge ngo yaratinze igivuga ibintu bitari byaba kandi yemera gucisha umuntu w'imana ahantu kugira ngo azajye yishima nikankubwiye ngo uyu munsi tunezezwa no kuvuga ngo igihugu cy'isezerano ariko abariro nsebo baciye mu nzitani zikomeye nawe nikankubwira ibi ufite byinshi uri guca mu bigo ariko nawe ufite isezerano ry'imana humura izera imana kandi uzaribona izina rya gatanu isiraheli isiraheli ni izina abantu benshi bamenyereye ni izina abantu bazi n'uyu munsi wa none ni izina rivugwa nk'uko twatangiye tubivuga iri zina barihawe ubwo abisireri bari bamaze kugihabwa bacyitira sekuruza wabo isiraheli kuko byari mu isezano ry'imana reka tuvuge ibi ubyumve cyane isiraheli ni inde isiraheli uyu ni uwahoze yitwa yakobo murabyibuka neza ko yakobo uyu ni umwana uvuka ku rukiryi rwa rwayisaka ndetse na na rebeka babavutse ari abana babiri umwe ari esawu undi ari yakobo uyu izina yakobo ryavugaga umuriganya uyu mwana ariko niwe waje guhindurirwa izina nyuma yo gukirana na marayika ahabwa izina rikomeye izina ry'umugisha iryo zina ntarindi ryitwa israel uyu mwana ni we wabyaye abana cumi na babiri aba bana aza guhabwa umugisha wo kwitwa israel aba ni bo b'israel ba none bagarutse rero mu gihugu cya sekuruza wabo bashima ko cyitwa igihugu cya israel bivuze gakondo yabo icyo bivuze uyu munsi reka turebere hamwe ibihe by'abisrael turebere hamwe nicyo byari bigiye bisobanuye n'uburyo babagaho igihe cya mbere igihe cya esereri mu gihe cya yosuwa igihe cya esereri mu gihe cya yosuwa bari inzu buri inzu yose yahawe yo guturamo kandi bagombaga kumara kumaramo abanzi babo mu buryo bwo kurwanya bwo kubarwanya reka bisubiremo ubyumve neza igihugu cya esereri mu gihe cya yosuwa abantu nibo batangiye guhabwa amazu bahabwaho gutura bahabwa kandi n'ahantu hitwa gakondo ngira ngo murabyuka cyane iyo usuwa rero amaze kubibaha buri wese yamutegekaga ikintu gikomeye yamubwiraga ko buri wese akwiye kubihabwa n'amaboko bivuze iki biravuze ngo abantu bararwanaga bakarwanya abanzi babo kugira ngo babone gakondo iyi igihugu cya israel mu gihe cya usuwa cyahindutse igihe cy'intambara ariko kandi imana ikabahereza kunisha abanzi babo kugira ngo babone aho batura uyu munsi wa none tubyigiraho iki uyu munsi wa none bitwigisha ko iyo umuntu arwanira icyiza cyangwa arimo haranira kugera ku kiza imana imushyigikira intambara yose irimo imana kandi umuntu arahinesha haranira icyiza ugikurikira uzagishyikira imana igumugisha tugende turebe ibindi bihe israel mu gihe cy'abacamanza hari intambara zikomeye ubwo moko yose ndetse n'andi yabateraga ngo yisubize ahari ahabo bivuze ngo iki mu gihe cya Yesu cyose barabirukanye babona igihugu ariko mu gihe gito cyane ngo igihe cy'abacamanza kibeho ya y'amoko yose yiyumvamo imbaraga yumva ko akwiye kugaruka kwisubiza igihugu cyayo yari intambara yari ikomeye ngira ngo igihe cy'abacamanza habagaho intambara zitoroshye ariko kandi iyo bubahaga imana bagashaka amaso y'imana imana abarwaniriraga bivuze ko imana irwanira umuntu wese kugira ngo icyo yamuhaye kirindwe yakomeje kuyubaha imana itugere neza israel mu gihe cy'umwami sauri umwami wa mbere wayoboye israel umwami wa mbere abantu bisabiye imana ko badashaka kuyoborwa n'imana bashaka kuyoborwa n'umuntu bityo samweri akabimikira umwami witwa sawuri abafilisitiya bafashe ibice bimwe by'igihugu aho kwaguka batakaza n'aho bari bafite n'abantu benshi bava ku mana uyu mwami yababereye umwami mubi yababereye umwami wayoboye imyaka mirongo ine ariko kandi imyaka ibiri yonyine aba ariyo myaka abanye neza n'imana indi myaka mirongo itatu n'umunani ayobora imana yaramaze kumuca ku ngoma ariko kandi iyo myaka ibe imyaka y'igihombo ku bisirari bose n'uyu munsi ntekereza ko iyo uvuze abisirayeri ukavuga umwami sawuri abisirayeri aricyo bibuka bibuka igihe gikomeye bibuka igihe cy'umubabaro abisirayeri abisirayeri mu gihe cy'umwami dawidi dawidi uyu ni wa munyamwana twavugaga n'ubundi wahanganye n'uwitwa goriyati imana imuhereje rero igihugu igihugu yaracyaguye yaguye cyane igihugu imbago kandi benshi bahagarukiye imana imbago z'igihugu cyaragutse dawidi uyu yakoze umurimo ukomeye dawidi yabaye mu gihe gikomeye cyo kugarura ubutaka cyo kugarura ahantu hari harajyanywe kandi abana n'imana imana igenda imushyigikira yarwanye intambara nyinshi kandi intambara zose yagiye arwana imana agiye abana nawe si rimwe kandi si kabiri kandi yari afite ibanga rimwe ryamushobozaga kunesha ni uko iyo urugamba rwe yarujyagaho yarwanaga no gushaka ngo amenye neza ikintu cyatuma mu umubisiraheri imana yabashima ngo abone uko anesha yagarukaga kandi vuba vuba kwibaza impamvu urugamba bagiyemo batarunesheje uko bikwiye icyo kintu cyatumye abana n'imana wowe iyo ubonye ibyo ubamo bitari kwemera ujye ugaruka imbere y'imana ngo wibaze impamvu biri kwanga imana ikugirire neza ukurikire kandi urebe n'ingamba wafata imana igutabare isi mu gihe cy'umwami salomo cyari igihe cy'amahoro nta ntambara zivuye hanze ariko ahubwo hariho kubaka inzu y'imana intambara zivuye hanze mvuga moko yashoboraga kubatera niba abantu bo bashakaga kwigarira igihugu ni n'abandi bantu yewe bashaka kuba igihugu nabo bakiyitirira izo zose nta na zimwe zabayeho ahubwo habayeho igikorwa kimwe cyo kubaka inzu y'uwiteka imana icyakora hariho intambara zo mu mutima gusa bivuze ngo iki uyu salomo amara kwimikwa imana amubwiye ko imuhaye ubwenge ubwenge bwe arabufata ubwenge abuhindura ubundi buryo ubu bwenge butuma bigitangaza hanyuma arwana n'ikintu cyitwa icyubahiro iki ngiki none uyu munsi nicyo kintu abantu benshi bari kurwanira ni nacyo kintu abantu benshi kibabujije amahoro reka mvuge ngo yewe hari n'abantu benshi uyu munsi giteye gukena hari imirimo batakora kubera impamvu y'icyubahiro uyu munsi hari abantu batatura kubera impamvu z'icyubahiro uyu munsi uyu munsi hari ubuzima abantu bishyiramo batarageramo kubera impumvu z'icyubahiro izi ni intambara zo mu mutima reka nkubwiye ngo zicana kuruta intambara zisanzwe mugenzi wanjye nkurikira umuntu uzajya mu ijoro akwiye kugabanya izi ntambara ndetse byaba byiza akanazirinda cyane agashaka kuyoborwa n'imana ijambo ry’Imana rivuga ngo iki riravuga ngo umugere w'uwo mutima wari muri kirisite Yesu rikavuga ijambo ryiza rikavuga ngo yemeye kwicisha bugufi nawe ugire uyu mutima imana ikugire neza igihugu cya israel nubwo nyuma yaho yaba abami n'abatware israel yakomeje kubaho ariko amateka yabo ntakomeye nkayo tumaze kuvuga ntabwo yabakomeye wumve impamvu umwami yakomeraga bitewe nawe uko abanye n'imana byamuheshaga gukomera cyangwa kudakomera ibi bivuze ngo iki biravuze ngo imibanire y'umwami n'imana byatumaga ingoma ikomera byatumaga nta mwanzi washobora guturuka hanze ngo anyeganyeze ingoma ye ariko wabaga atikomeje ku mana we ingoma ye yaratembagazwaga uyu munsi icyo twita ngo ingoma y'umuntu yavuyeho iyo umuntu yabaga yikomeje kuwiteka. witeka yagira isezerano rimwe rikomeye ry'agakunda guha abami ndetse n'abandi bantu bose bamwubaha kugeza natwe uyu munsi yakundaga kuvuga ijambo rikomeye akavuga ngo kuko wabaye umwana wanjye nzaguhaza uburame, uzapfushaje neza iryo sezano ryifuza uryifurize mugenzi wawe Imana tugire neza igihugu igihugu cya israel izina rya gatandatu ni izina israel ifata izina ryitwa yuda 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 nkuko hari aho tugeze kubibona izina rya yuda ryahamye nyuma no kugaruka bava i ibaburoni ryaje kuzima mu mwaka wa mirongo irindwi nyuma ya isukirisito Yuda yudairi zina ryitwa ngira ngo mujya mubisoma muri biriya mukumva ngo ni yudaya mukumva ngo ngo aba bantu ni aba yudabari bararifashe rero barifata batyo ariko rizima muri mirongo irindwi nyuma ya Yesu ubwo batatanaga nkuko twize kubibona nyuma ya yesu kirisito igihugu cya Yuda cyongera kubaho mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'umunani ubwo bari batangiye gutahuka bashinga leta nshyashya uyu munsi wa none aba bantu bamaze gutahuka nticyakomeje kwitwa igihugu cya yudah uyu munsi amazina mwumva yesi rero nayo ese nawe ufite igitekerezo ufite inyunganizi ufite inama hari icyo wumva ukeneye gusobanuza utajya gusobanukirwa muri bibiliya andika aho hasi muri komantere ukite tuzakikuzanira umwami Imana gushoboze ukeneye kumenya izina ryanjye na nimero yanjye izina ryanjye nge ni nshimimana jodewo evangilisite nimero yanjye ya telefoni urayireba aho hasi tuyishyiraho imana iguhe umugisha kandi ugerageze ukore sabusikarayibe ndetse na unasharinge kugira ngo abantu benshi barusheho kumenya ijambo ry'imana ibi ni akagaruka tuzayikomeza kujya tubasangiza amateka y'ijambo ry'imana murakoze cyane